Chéri, chéri, rekera, chéri. Sha nyine nari mvuye gusenga ndataha, nari ndi kumva yewe narushye, mva ndagenda njya mu cyumba nsanga nta n'umwe uhari, bose bagiye, ndeba hose, ndagenda njya mu cyumba, kubera ko nari nshyuhiranye cyane nikuyemo imyenda kugira ngo numve nyine mbaye neza. Noneho ndavuga ati: "Okay, nibaza baragira barafungura." Ndafunga, ngewe nkuramo urufunguzo rwanjye kugira ngo nabo nibaza batabura ukuntu binjira. Njya kuryama, agatotsi karantwaraho gato, noneho ngiye kumva, sinzi nimba nari ndi kurota, ese numva sinzi ukuntu mbaye, numva nyine mu maguru sinzi hashyuhiranye, nkumva sinzi Oya, ukuntu none mba. Se umva, yambwiza ukuri, yarabikoze, yaragusweye? Mva nyine nagiye kumva numva mva numva noneho sinari nzi ko yabikora, nk'umuntu natinyaga no kureba mu maso mwubaha. Arakunyaza neza karaba. Cyane, ariko wumve ngo byarantunguye cyane, n'ibitotsi nahise mbibura. Ubwo ujya kumva wumva imbura yageze mu gituba gusa mutanabivuganye? Wapi, numvise nari ndyamye numva imva Harashyushye. Cyane, noneho nanjye nahise mbishaka, ntumbaze n'uburyo nahise mbishaka kandi nari ndyamye. None se Rozi, inyuma yaho, nako mbere yaho, ntabwo mwari murigeze mujya agutereta wenda cyangwa ukabona akajya kureba cyane? Wapi, sibyo, nimba yarabifite mu mutima we tu. Gusa mva nyine ni bogari, naho mubonye ntabwo wakanga ko biba. None se cyangwa wasanga bajya kubumviriza mukuru wawe n'undi wari? Oya. Naramubonaga nkavuga ati: "Cyakoze mukuru wanjye arya neza." Ariko nanjye byarangiye dusangiye. None Devi, wenda icyo gihe ari ku cyumweru, nyuma yaho se wenda ntabwo mwakomeje kujya mubikora wenda? Ahubwo ni njye wamwishakiraga. Byatangiye kuba nk'akazi noneho. Mukuru wanjye yamara kugenda, ewana undi nawe umeze nk'ugiye ku kazi akagenda, undi agahita agarukira mu nzira akaza akandeba, noneho akanyaza neza. Noneho umva ngenda aho ndamufeelinga tugaswerana pe. None se umva, ku nshuro ya mbere yakunyajije kandi wari isugi? Ntabwo ko mana yanjye. Yaragusyugunyuye? Aranshyiguye, ahubwo nasanze ari ukaze pe. None se ubu ngubu ntabwo mukibana nyine, wahise uhava, ariko ajya aza kugusura kuri mu kageto kawe? Cyane rwose, noneho nisanzuye hose akahakora, agahera ku mabere akamanura, noneho twisanzuye, apana kuvuga ngo mukuru wanjye atagaruka. Ubu se ntabwo agira ubwoba ko mukuru wawe azabimenya? Ah, ubu niyo yabimenya, wapi, ntabwo byaba bimpangayikishije. Ubu mbese muri rusange yarangije kuba ikihebe? Ntabwo ari ukuba ikihebe. None se iyo uriya mugabo ataje, muramu wawe ataje kukureba, nta bandi bantu bajya bakurongora se? Nyine ubwo nawe iyo yagiye akanga kuza, ntabwo nabura undi uri ku igihe nagize umushyuke, ntabwo nabura uwumara. Divi, nako Rosine, uzi none wenda ugereranyije abantu bamaze kukurongora, ugereranyije n'imboro y'uwo mugabo muramu wawe, uba wumvise nziza cyane ni iyihe? Umva, nakubwiye, mukuru wanjye arya neza wana, ayishyiramo ukumva Ukumva yuzuye neza. Ukumva wahita unamubwira ati: "Mva ndakwihaye wese, ndakwihaye wese." Nyine wumva wuzuyemo neza kuruta hari twishyiramo ukumva bitari kugenda neza mbese? Mba numva nezerewe, nacyo kinezerewe. Nawe ukajyaho ukamunyarira ukavuga ati: "Ntabona ibishira reka dutubize." Cyane. None se ubu ntabwo wicuza ko wenda uhemukira murumuna wawe, mukuru wawe koko? Wapi. Mbere niho nahise mbyicuza bwa mbere, ariko nasanze n'ubundi ibiryohe n'ibisangiwe. Cyakora ndumiwe koko, urakoze cyane. Urakoze. Namwe murakoze. Urakoze ku bamwe duhaye. Icyo ikora, nawe nzaza unyihere. Uzaze ntaribi. Ubundi se ariko uzakomeza ubundi igihe unyihereye ubu ngubu byatwaye iki? Uzaze ntaribi. Umva Rozi, sibyo? Njyewe mbabarira mubwize ukuri. Turi hano gutya, hari undi muntu uhari n'ubundi sinaje muri lodge yawe. Nawe. Ngiye kugukwisha ngo karese, sibyo? Se wabikora? Ariko niba udafite clearance, njyewe ntabwo ndabikora. Ntazo mfite, nkundira bango. Uratanga igipangu. None se ko tanga ariko mera neza, reka nese kumva ari ikibazo. Ava ariko. Ese utwaye iki? Abiwana. Umva, ese utwaye iki? Abive ni ukuri. Ashaka mfasha, reka mbone na hano. Oya. Ariko se umva, umva, iyo ukamishaka bikomera. Ave. Urazi. Tegereraho. Umva se, shaba yambaye akariso k'umweru keza. Tegera. Urumva bimeze ute se? Rero uzi ko umva, reka nkwereke, sibyo? Mbabarira, reka nkore hano honyine gusa bwite, ndahita Oya. Mugurisha. Areke pe. Uri kumva umeze ute se? Meze neza, ariko rekera, utangiye kunyica mu mutwe kandi simbishaka. Umva, uretse nkubwire nyine, dore ukuntu, sibyo? Umva se nyine, umva se nyine, nyibwira gutya nta kibazo nyine, urabona, sibyo? Urabona, sibyo? Uzi shawe. Ndetse. Ariko gusohoka buri kiyo sonda, ariko sibyo? Hari ikibazo? Ndetse.